prima de la gusta va. Gusti. Bir adam önce bir tumaza siga. Sen anne. İman gusta va bu siga papa na mama. Na gibi ku bir akuba. Aho gibi şabu kule ka iki gero. Ni gushora gusiga papa na mama u bin shuti zose. Si da fitchi nu si si contribue a kurugo. Uyu munsi wo gushifti. Nababibabaje nyuma y'urugo twongeye kugusanga ugomba kumenya ngo change your mind, hindura mindset, ubaye umugabo ntabwo ukiri agahungu cyangwa umuhungu, ubaye umugabo. Ibi ntibidahinduka mu mitekerereze, turasigarana amafoto. Urifuza ko dusigarana amafoto y'ubukwe bwiza? No, turashaka urugo rwawe rukure rukomeye. Cya kabiri, gira inshuti zikontribuwa ku rugo. Wishudika n'ab'ingo zananiranye, wishudika n'abasore bananiranye. Uranyumva neza nka pasiteri wawe? Wishudika n'abasore bananiranye kuko abo nugira icyo upfa na runaka witwa Kelia, hari izindi nama bazakugira zitari zo. Nuzikurikiza uzadusebya, usebya abasore beza, usebya ababyeyi. Rero twese twubatse ingo kuko twashiftinze, hari ahantu twavuye, hari n'ahandi twagiye. Bibiliya ivuga ngo uzasiga so na nyina, ntabwo ishaka kuvuga papa na mama, hari ibindi yatubwira. Ni nako na Kelia tudusaba. Nabaha urugero rumwe rw'umugabo witwa Yesu washiftinze, amaze kwisobanukirwa, amaze kumenya ko ari umwana w'Imana, ngo ababyeyi rimwe bajya kumushakisha mu bana bafite 17 baramubura, basanga ari mu basaza bakuru bamuruta. Ntabwo mwibaza umwana w'imyaka 12 yicaranye n'ababyeyi, kuko yari yamaze kwisobanukirwa yuko nubwo afite 17 ariko ni umwana w'Imana. Nawe rero ikibazo si imyaka, ikibazo ni ukumenya icyabaye mu isi y'umuntu. Ubu wandika ukavuga kanya gato ni gusenya ibintu bigahinduka. Ntabwo ari hano kugira ngo bibe byiza wenda n'abandi babareze. Kugira ngo tukwereke ko tugukunda, reka saba ababyeyi bari aha kuvugiriza. Reka nsabe abasore n'abagabo bari hano bagukomera amashyi n'ibyo. Nyakubahwa General James Barebe, dutewe ishema tuba turi nawe hano muri kano kanya. Twarebye mu by'ukuri muri kano kanya, twumva mbere y'uko twatangira gahunda yose ibera hano, tuzagira ngo tuguhe kano kanya. Nyakubahwa Perezida w'icyubahiro w'ikipe gikunda ya APRFC. Amashyi amuherekeze atandukanye hano bashimishe. Yeah.
nyuma agazahamba ku giti cyane Yeah.